Nakubwiye ngo ceceka amagambo yanshaka ko turi kumvikana. Naragufashe nk'umwana wanjye ndakwizera ngushyira mu rugo rwanjye ngutoza umuco wo kubaha no kubaha umuryango. Ntugomba kurumbira umuryango, uranyumva neza? Mpamvu nakuzanye ahangaha niyiherera, ntabwo nari kukujyana iwanjye, mpamvu nakuzanye hano ndi kuvugurura kuko biriya bishwi cyari kuza kukongera kugukura mu rugo, cyari kuza kuhakureka. Uranyumva? Sinshaka rero ko nari bamenya ahantu uri, niyo mpamvu nakuzanye. Uranyumva neza? Ntabwo nanjye nshimishijwe no kuba ndi kukugira gutya no kugira ngo utancika. Turi kugendana neza nita. Fungura ubwonko bwawe. Ubundi wabaye iki? Wabaye iki? Iki bundi bagukoreye? Uramita nzinge ubwanjye nyirereye cyangwa urundi muntu? Cyakugendekeye gutani? Nikira bicucu byaguhaye. Ubu kuko nta nubwo uri kumva ko ndi inzirakarengane, nta nubwo uri kumva ko nanjye mfite uburenganzira bwo gukunda umuntu ushaka. Cyangwa ubutunzi bumaze iki muri buno buzima? Butarimo amahoro, butarimo kwishima. Uzabaho gute Anita? Turagushakira ineza. Nanjye ndishakira ineza. Uri ariko warayobye. Fungura ubwonko bwawe, kuki ukumva ariko ubundi n'iki wabaye? Fungura umutwe wawe urebe neza utekereze. Fungura ubwonko bwawe utekereze neza, urebe ikigufitiye umumaro, urebe ejo hazaza hawe, niho tukwifuriza. Uranyumva neza? Uranyumva neza? Uri mwakundana n'ibirara by'ingegera bimeze kuri byari bitugize gute hariya? Ntabwo uzabaseve bafite imbunda baraje bari banyisha ubwanjye, bari banyicanye na bofu, bari banyicanye na mushiki wanjye. Uri mwanyumva neza? Zirambesire z'ibirara z'ingegera wowe. Mbese anko wibwira ko kuba batarakwishara kubera ko n'Imana. Ntabwo Imana bari baje gutabara, ntabwo bari baje kubica. Ari ibyo sawa mutuye, ntabwo muhazi ko batari baraje mbere yuko mushimutu yangegera zarankandagiye zinkunga imbunda. Uzi imigero bakubise bofu, uzi ikibatira bakubise bofu cy'umuhondo. Wajya ureka imikino uri kujya. Niyo mpamvu nakuzanye ahangaha kugira ngo mpamagare are nuna ntari anko ndakwinginga ntuhamagare. Ndashaka ko are noneho ubwanjye mbiherekereza nkabageza kure airport, ibyangombwa byose arabifite, akagutwara mu Bwongereza ukarekana na zirambesire. Asoni ubu noneho ubwanjye ndakwifitiye. Ndakubeshya se Anita? Ndakwinginze Sabiba, ndakwinginze udusabye imbabazi. Wabaye iki koko kuri urantanze nyirere? Uri anko wanjye, uriya ni Rwanda. Basi uyu munsi wonyine ndakwinginze fasha mu mwana wabyaye. Anko ngirira impuhwe, ndakwinginze niwe muntu wenyine nsigaranye. Ubwenge ceceka. Nyuma yo gukunda n'ibirara bikatugira kuri kamarade nyirambesire kiriya kijiji uri mu badukoreye. Umura mukobwa wanjye Anita, ndakwifuriza icyiza, ariko kuki utabona ko nifuza kugira ubuzima bwiza? Ese utekereza ko iki kintu turi kuyigirana nacyo no kugira ngo ejo hawe heza? Nisi nakugeza mu rugo kuko byaza kuba kuri biriya biringanya. Ubu rero ngukeneye kukwitwarira, ngiye guhamagara none haka. Uwiteka ni w'igitare cy'ubugingo bwanjye, naramuhamagaye aransubiza. Yankuye mu rwobo rw'umwijima, anshira ku rutare rutanyakwanyika. Yanyujuje urukundo rudashira, amahoro yanyuzuza buri munsi. Iyo isi inyuka umuyaga, ijwi rye rirampumuriza rikavuga riti, mwana wanje ndagutayeho. Ndagushima mwami w'imana y'ubuntu,
ndazigera nja kure yawe. Wampaye ibiganza byo gukorera abandi, wampaye umutima w'ineza no gukunda, wampaye amaguru yo kugendera mu nzira zawe, wampaye umwuka w'ukuri n'ubugingo. Iyo nitegereje aho wankuye, ndarira amarira ibyishimo, kuko nakuwemo n'umwijima mwinshi, umpa umucyo uruta izuba. Wampaye amahirwe yo kubaho munsi y'itegeko ryawe urukundo, wampaye impamvu yo kubaho, ndagushima iteka mwami w'ukuri. Iyo abandi barira wowe urabahumuriza, iyo abantu bacitse ingege urabahagurutsa. Uri Imana y'impuhwe itajya ibagirwa, uri Data imbabazi zidasiba. Naho umuyaga uhuha cyane, sinzatinya kuko ndi mu maboko yawe, kandi aho wanyanyugije hose niho wanshimangiye urukundo rwawe. Uriteka wampaye imbaraga zo gutsinda byose, ndagushima mwami urakomeye. Wampaye umutima musha wo kwishima muri wowe, nzavuga izina ryawe mu isi yose, nzamenyesha amahanga ubutwari bwawe, kuko wampaye ubuzima busha, wankuye mu rupfu ukampa amahoro. Nzahora mu ngoro yawe ndirimba, nzavuga ibyiza byawe iteka. Naho isi yacogora, nzi ko ijuru rizavuga ineza yawe. Ndagushima mwami, urukundo rwawe ni rukuru. Ndagushima mwami, uri wera kandi ukomeye. Ineza yawe ni murage wanje, kandi nza kuvuga kugeza iteka ryose. Witeka ni gitare canje n'agakiza kanje, ndakintu kizatuma ntamushima, kuko ineza ye yandinze kuva mu itangira kugeza n'ubu. Ndagushima mwami ndagushima.
reka niwe gitare cy'ubugingo bwanjye naramuhamagaye aransubiza yankuye mu rubo rumwijima anshira ku rutare rutanyeganyega yanyujuje urukundo rurashira amahoro yanyuzuza buri munsi iyo isinyuka umuyaga ijwi rirampumuriza rikavuga riti mwana wanje ndagutaye ndagushima mwami w'Imana y'ubuntu ineza yawe niyo ituma mbaho urukundo rwawe runyibutsa iteka ko ndi uwawe ko ndazigeranya kureya wampaye ibiganza byo gukurera abandi wampaye umutima w'ineza no gukunda wampaye amaguru yo kugendera mu nzira zawe wampaye umuka w'ukuri n'ubugingo iyo nitegereje aho wankuye ndarira amarira y'igishimo kuko nakuwe mu mwijima mwinshi umpa umucyo uruta izuba ndagushima mwami wampaye amahirwe yo kubaho munsi y'itegeko ryawe rurukundo wampaye impamvu yo kubaho ndagushima iteka mwami w'ukuri iyo n'abandi barira wowe urabahumuriza iyo n'abantu bacitse indege urabahagurutsa uri Imana y'impuhwe itajya ibagirwa uri data w'imbabazi zidasiba naho umuyaga uhacane sinzatinya kuko ndi mu maboko yawe kandi aho wanyanyujije hose niho wanshimangiye urukundo rwawe ndagushima mwami uriteka wampaye imbaraga zo gutsinda byose ndagushima mwami urakomeye wampaye umutima musha wo kwishima muri wowe nzavuga izina ryawe mu isi yose nzamenyesha amahanga ubutwari bwawe kuko wampaye ubuzima busha wankuye mu rupfu ukampa amahoro nzahora mu ngoro yawe ndirimba nzavuga ibyiza byawe iteka naho isi yacogora ziko ijuru rizavuga ineza yawe ndagushima mwami urukundo rwawe ni rukuru ndagushima mwami uri wera kandi ukomeye ineza yawe ni umurage wanje kandi nza kuvuga kugeza ite
iteka ryose. Uwiteka ni gitare canje n'agakiza kanje, nta kintu kizatuma ntamushima, kuko ineza yandinze kuva mu itangira kugeza n'ubu. Acha